nikosora. Umuhanzi Silvizo arasaba itangazamakuru ndetse n'abategura ibitaramo kumushyigikira nk'umuhanzi ushimisha abatari bake mu Rwanda, nyamara ntahabwe umwanya uhagije mu bitaramo bikomeye. Umuhanzi Silvizo wamamaye cyane mu Rwanda kubera uburyo afite impano yo gusubiramo indirimbo zakunzwe akazihindurira ibitekerezo, ibyitwa song covers. Nyamara ntibimubuza kugira abakunzi ndetse n'abafana batari bake hirya no hino mu Rwanda ndetse no mu nkengero zarwo. Yatangiye kwamamara ubwo yakoraga cover z'indirimbo zagiye zikundwa kurusha izindi inaha mu Rwanda. Kugeza na n'ubu niwo mwihariko afite, kuko atajya ahangana n'abandi bahanzi yaba abakizamuka ndetse n'abageze ku rundi rwego, ahubwo akomeza gukora amakava. Bamwe bati Silvizo yakikoreye umuziki we ku giti cye, nakomeze gusubiramo ibihangano by'abandi bahanzi. Abandi bati Silvizo ni umuhanzi w'umuhanga cyane ndetse afite impano itangaje, ahubwo ntituzi impamvu indirimbo ze zidakinwa nk'izindi cyangwa se ngo tumubone mu bitaramo bikomeye bihuriramo abahanzi twese tuzi bageze ku rwego rushimishije hano mu Rwanda. Ibyo ni ibivugwa mu mbaga nyamwinshi ikurikirana uyu muhanzi Silvizo. Nk'uko yaganiriye n'Ikosora Radio, yagaragaje ko atari guhabwa umwanya uhagije wo kwigaragaza mu bitaramo, kandi nyamara hari ibitaramo byakamuzamuye impano ye ikarenga imipaka, ntakore cover zo mu Rwanda gusa, ahubwo agatangira gukora umuziki we ku rwego rushimishije hirya no hino, kugeza ku rwego rwa Afurika ndetse n'isi yose muri rusange. Ndetse nawe bikaba byamufasha mu kwagura business ye y'umuziki ndetse kariyeri ye igakura mu buryo bw'amafaranga, dore ko uyu muhanzi Silvizo nawe ari mu bahanzi baciye agahigo ko gukurikirwa n'abantu benshi ku rubuga rwa YouTube, dore ko afite ibihangano byarebwe n'abarenga miliyoni. Ibi bikorwa na bake, mu gihe hari benshi mu bahanzi bashyirwa mu bitaramo ntababakurikira ku rwego rw'uyu muhanzi Silvizo. Ibi ariko bikunda kugarukwaho na bamwe mu bahanzi muri muzika ya hano mu Rwanda. Ko abategura ibitaramo bakoresha abahanzi bamwe ari bo bahora bagaragara mu bitaramo byinshi biba byateguwe. Bigarukwaho ko ibi nabyo biri mu bidindiza impano nshya ndetse n'umuziki nyarwanda muri rusange. Silvizo akomeje kuzenguruka hirya no hino mu gihugu cy'u Rwanda, akora ibitaramo ahahurira abantu nko mu tubari, amahoteli ndetse n'ahandi, mu buryo bwo gukomeza kwigarurira imitima y'abafana be. Nyuma yo gukora cover y'indirimbo Mama Loda y'umuhanzi Calvin Mbanda afatanyije na Kenny Soul, Silvizo yongeye gusohora cover y'indirimbo Igitangaza y'umuhanzi Juno Kizigenza afatanyije na Kenny Soul we na Bruce Melody. Silvizo nk'uko yabigaragaje ku mbuga nkoranyambaga akoresha, ubu ari gufasha umuhanzi mushya nawe ukora amakava song, dore ko baherutse gushyira hanze cover y'indirimbo Njyenyine y'umuhanzi Ivry afatanyije na Knowless Butera. Silvizo kandi arasaba abafana be ndetse n'abakunzi be muri rusange gukomeza gukurikirana ibihangano bye ndetse no kubihererekanya, kugira ngo akomeze kwagura kariyeri yiwe muri rusange. Iyi ni Ikosora, njyewe mwabanaga ni Uzi Male. Mugire ibihe byiza.